twongeye kubaha ikaze kuri Shilo TV muri cya kiganiro dukunda turi benshi think like a billionaire become a billionaire. Uyu munsi dufite topic idasanzwe kandi interested ivuga kuri crisis cyangwa se crise muri rusange. Uno munsi turatinda ku mugabo witwa John Huntsman ariko muri studio nkaba ntari njye nyine ndi kumwe na Jean Bosco. Bosco umeze gute? Umeze neza cyane. Uno munsi John turamuvuga hiki? John Huntsman turamuvuga ibintu byinshi agiye kutubera urugero rw'umugabo waguye muri crise cyangwa se crisis. Mu kinyarwanda ngo nikira ibibizi barayumva tubuze ko uko muri covid wenda urugero abantu benshi bavuye mu kazi abantu benshi barirukanwe projet zimwe na zimwe zarahagaze hari crise zagusigiye hari amafaranga yagabanutse wakiraga crise muri rusange yes crise muri rusange so ubwo uyu mugabo John Huntsman tugiye kumwegeraho ibintu byinshi umugabo wa failinze akabyuka akagera aho yashaka kugera uyu munsi rero uwo niwe rugero tugiye kureberaho tugendeye kuri crisis nka topic yacu uyu munsi so John Huntsman yeah ninde muri rusange ni like yakoze iki ni iki wamuvugaho kuri John Huntsman urakoze John Huntsman ni umunyamerika yabaye ambasaderi wa Amerika mu Bushinwa abana ambasaderi wa Amerika muri Russia muri ku bwa Trump ubwo mu Bushinwa ni bwari ku bwa Obama so no mugabo ukomeye w'umunyapolitike ariko mbere yuko ajye muri politike abuwo muntu ukomeye urabona muri Amerika abenshi baba bafite akantu ntago wapfa kuba perezida cyangwa se undi muntu udafite akantu so yagize kampani yakoraga ibintu bi plastic amasahani ya plastic n'ibindi bikoresho biri plastic aza kugwa mu gihombo gikomeye kugeza ubwo kampani yarangiye burundu rero niyo mpamvu wenda tugiye kuvuga kuri topic crisis mbere yuko twihuta kuri uyu mugabo bamaze kumva ko yabaye umuntu ukomeye cyane yagize kampani ikora ibintu bya plastike ariko reka tubanze turebe ubundi crisis cyangwa se crise niki crisis cyangwa se crise muri rusange ni ikintu utateguye ariko nanone udashobora no guhindura ikintu utateguye utigeze natekereza binakunaniye kugihindura izo mpinduka zikubayeho yes bidashobora gukontrola urugero rwiza ni covid-19 yaje nta muntu wayiteguye nta n'ikintu twahita tuyihinduraho direct ariko se crise ifite umumaro ubundi hari bamwe mu bahanga bagize icyo bavuga kuri crisis cyangwa se crise batubwira ko hari inyungu nyinshi dushobora kubona hanyuma yo kwica muri crise hari byinshi dushobora kwiga hanyuma yo kunyura muri crise nawe ubwawe hari uburyo uri kuyibona niba covid yaraje utayiteguye udashobora kuyikontrola udashobora kuyihagarika ariko nyirizi nawe ukaba ugisurviving zimwe muri projet zawe zikaba zigikomeje yewe na bimwe mu byahagaze ntibibuze wowe gusurvivinga bivuze ngo hari technique ukomeza ukoresha muri kino gihe cya crise ariko by'umwihariko reka tuvuge kuri benefit of crisis cyangwa se inyungu dushobora kubonera muri crisis iyo duciye muri bino n'iki dushobora kwigeramo yes iyo duciye mu bihe bikomeye cyane cyane ibi bihe turimo bya covid-19 issues ni ibihe tutigeze dutegura ariko si n'ibihe byo kurambika hasi ndabizi ko nako biranagaragara si njye njyenyine biragaragara kuri buri muntu wese ubukungu bwaraguye mu gihugu ubukungu si mu gihugu nta bene gihugu urasanga umuntu yari afite iduka ariko arakubwira nta abakiriya ntago akijya kurangura bya bintu byinshi abicuruze nande nta amafaranga so ibyo bibazo byose biri guterwa na covid-19 cya kintu tutabasha gukontrola aka kanya kandi tutageze dutegura reka turebe ese abantu bakomeye cyangwa se bazi ubwenge kumbe ndavuga ubwenge ubwo tuvuze ubuhe bwenge ntago rwo mu ishuri wa muntu ubasha kujera ibibazo n'ibigeragezo wa muntu udashobora kuva ku bintu ngo nuko yes crise yamugezeho wa muntu uho ruharanira gusonga mbere cyangwa se kwigira imbere nubwo crise imuri imbere cyangwa se ari kwita yes bisa naho wagira ngo yarabiteguye niyo mpamvu usanga hari abantu ibi bihe bikomeye bibakijije vuba bagomeje gutera imbere yes ntago yatembere nk'uko yarasanzwe atera imbere ariko uramureka ukabona we hari itandukanizo ryawe nawe bishobora no kuzarangira mwese muri musanga akabahakaza
bisobanuye iki nuko we yabashe kureba amenya n'icyo gukora muri ibyo bihe tuze ku rugero rw'uyu munsi ibi hari abantu batagaga gaciro agri business cyangwa se business z'ubuhinzi n'ubworozi ariko uyu munsi nta utabona ko ubuhinzi n'ubworozi ari ikintu kigomba gutunga abantu ari business izindi zose zifungayo ikakomeza kuko umuntu akeneye kubaho no kurya yes no kurya boutique zirafungwe kandi zicuruza ibyo ibyaturutse muri mu buhinzi n'ubworozi no kuvuga ngo ubucuruzi bw'ibyo kurya bw'ibiribwa niyo business ikomeye idashobora guhagarara ku isoko byagera kose niyo abantu bose baba bari mu nzu so reka tuze ese benefit cyangwa se ibyiza bya crisis tujye tureba ibibazo ntitukabireba ibibazo gusa tujye twibaza ngo muri ibibazo nihe nabone igisubizo igisubizo nzabona niki so is an incubator of creativity cyangwa se ni ahukura harya ubwo wari kuvuga ngo songa mbere umurava wo gukomeza wabonaga byanze wabonaga ntaho uri kugana biranarangiye ariko wa murava wo kuvuga ngo reka nkomeza reka mpaguruke reka nshyireho umwete nimba waryamaga warafungaga business yawe saa tatu ukabona bamanuye amasaha ubu ni saa kumi n'imwe uribaza ngo nakora iki usigara uzinduka kugira ngo ugire amasaha menshi yo kuza gukora yes uribaza ngo nakora iki arakana ukavuga ngo inyoni ya kare niyo ibona ari bedze nibona umunyogoto cyangwa se nibona ibyo kurya so byuka kare utegure plan zawe utangira akazi hakiri kare yes urugero nk'abantu bakorera bari gukora mu rugo kubera icyorezo ntabwo ari igihe cyo kuryama kuko wabonye ni igihe cyo kubyuka rya joro ukabyo ugakora imirimo ku buryo irangiza ya masaha ya ye ikintu cya kabiri nanone yes come on ikintu cya kabiri nanone bamwe mu bahanga bagiye bagaragaza kuri crise iyo unyuze muri crise biguha uburyo bushya bw'imitekerereze ku bibazo yes hari nk'abantu urugero Bosco birukanwe mu kazi ni urugero mu byukuri iyo uri mu kazi ubuvuga ati mu gihe runaka ndakira amafaranga mu gihe runaka ndakemura ikibazo runaka ariko iyo bagufata hari byinshi bishobora guhagarara kuri wowe ariko iyo ugize imitekerereze mishya y'uburyo uri buhangane n'ibibazo runaka icyo nicyo bita crise crise irakwigisha ukabona icyo ugomba gukora mu bibazo birumvikana urugero rwiza n'abantu bari bafite akazi uyu munsi kakaba karahagaze ushobora kuba waribazaga ngo nabahone hano niho imana igaragariza gukomera kwayo wumvaga nyine n'umushahara wabonaga umushahara wawukorera management ukabona ntinashobotse ntabwo uri gusagura amafaranga ya saving cyangwa se amafaranga yo kugutunga ukihaza mu bintu ibyo ari byose ariko uyu munsi ubayeho uwakubaze kubayeho ntawe bijya gucanga ntabwo wabisobanura bisobanuye ngo yazanye iyindi new thinking idea yazanye ubundi iyi mitekerezo ku bibazo yes uri adapta kuko wenda urugero Bosco hari nk'ukuntu nk'umubyeyi ugasanga yari afite akazi ke karahagaze kibaza umuryango nzawutunga gute abana baziga bate ariko se abana barakiga umuryango uracyarya ubuzima bwarakomeje bivuga ngo yashatse ubundi buryo bw'imitekerereze kugira ngo umuryango we ukomeze usurviving icya gatatu rero niho hantu hava ibitekerezo no kwagura ibikorwa no kongera gutekereza ibindi bikorwa bishyashya improvement ushobora kuba wari ufite igikorwa watangiye ariko urebye neza muri crisis niho hantu ushobora kuva ibitekerezo no gukora cyane no kwimprovinga ibintu byawe urugero rwiza urabona amasaha hari abantu buriya bakora amasaha menshi ugasanga iyo buriye n'umwanya hakuye ni ikihe cyiza cyo kuba watekereza ukabona umwanya wo gutekereza kandi buriya improvement mu bintu izaturuka he mu mitekerereze mishyashya nubona umwanya wo gutekereza urabona nta bantu bakigorobeza mu kabari muri bale mu maresitora usigaye utaha ukajya iwawe urumva yes twa tuntu wavaga mu kazi ukajya kuganira na bagenzi bawe inshuti zawe ugataha wenda ugakubitaho agasaha ugataha unaniwe ukaryama wavuye mu kazi ariko uyu munsi za nshuti even ni kuri fone
Nubu itekereza kuri fone rero ntago ari nzenzize kuganira. Uratekereza rero. Ikintu cyiza kandi gikwiriye no kuvuga ngo niba crisis yarakugezeho wenda ukaba utari gukora cyangwa se wenda ukaba ukora amasaha make pereporo yawe yokoraga mbere ni igihe cyo gufata umwanya utekereze kuri za idea niba warigeze gutekereza ngo shora gukora iyi project yindi wenda ntibigukundira kubera amasaha make wari ufite kubera akazi iki ni igihe cyo kuvuga ngo noneho ya masaha niba dutasa 12 noneho reka mfate andi masaha 3 yo gutekereza kuri ya project nari naraburiye umwanya ya projo we waraburi umwanya ubusa wipfusha igihe ubusa yes umuntu uri gukoresha neza iyi crisis abenshi bari kwigiramo urugero ushobora kuba uri umunyeshuri ukaba uri kwigusoma ibitabo ushobora kuba ufite business ariko business urugwenge bwinshi uva mu bitabo ukavuga ati reka nsome igitabo amasanya mbyaza umusaruro nkure mu bwenge uzamfasha ku raising a business yanjye kuyikomeza ntagucika intege ntakwica intege ngo witege imitego kweje ari habi ahubwo ni ukureba ngo iyi company ndashaka kwigeza nimba nshaka kwigeza reka nige ubu ibi bintu ibi n'ibi bine urugero ushobora kureba ukabona uzaba ujya kurangura Beijing ushobora kureba ukazaba ujya kurangura USA ese kuzakeneye izo ndimi mpuzamahanga ukaba ntazo ufite amasaha ya profite suzabura icyongereza utoraguramo cyo gusuhuza bikazavamo cyacyongereza gikomeye ukazajya ugenda ukakigwira yes nawe igihe ugiye kurangura cyangwa se umwe mu mbi wifuzaga kugeramo yes no wifata internet ngurare na nta kintu wungutse gishyashya uri kuri WhatsApp kweri cyangwa se uri kuri Twitter uri kuri Instagram ureba amafoto y'abandi bantu babaye successful ubaye uriho hari hakaba hari ikintu ubyigireho it's okay kuko ni bidufasha kuko ni communication TV no spending your time for nothing yes nicyo dukwire kwevita biradufasha kuganira n'inshuti WhatsApp Instagram tureba ibigezweho ku isi Twitter ni kimwe biradufasha ariko rara nyine udatahiryo urara uvuga ngo i crisis turimo nyebyaje umusaruro nange ndize yes reka tujye kucyakana leadership crisis ishobora kukwereka leadership level uriho yes cyangwa se how strong you are cyangwa se ukomeye bingana iki ese uhagarara mu bibazo bingana iki ukomeye bingana iki ubwo nabivuga gute ndumva ari kinyarwanda ariko wingora wingora ngo kuri wenda urugero twe tuvuze ku miryango cyangwa se ku bakuru b'imiryango ugasanga wari uyoboye famiye cyangwa se wari utunze umuryango uvuye mu kazi business yawe irapfuye ibintu nk'ibyo ariko se how strong you are cyangwa se leadership yawe uzakomeza ubayobore gute ese uzabingana gute ese ukomeye bingana iki kugira ngo wa muryango wawe ukomeze surviving crisis rero ni kwereka ko uri tough cyangwa se nta kigenda Okay, si mu muryango gusa ukubanye no muryango birerekana ubushobozi ufite bwo kuyobora umuryango. Ariko si ku muryango gusa reka tugaruke ku bantu bafite ama business. Uko uri gufata abakozi bawe muri iki cyorezo biragaragaza ubushobozi bwawe ufite mu kuyobora. Niba ufata abakozi uri gushaka kwihara inyungu mu bibazo murimo. Abakozi nabo bari guca mu byo uri gucamo. Barazabibona kuri ko nyine uri wa muntu uri guhana inyungu ze gusa usanga yes kuko bo bari go struggling ntu ntago uri yabirababaje kuba wakoresha umukozi wa burayi nta musaruro azaguha so leadership yawe rero no kumenya ngo ese muri ibi nta mukozi mfite uri kuburara kuko niyo source of income niho hari inkomoko y'amafaranga niho hari inkomoko ya business ya kubiri gutera imbere so iyo leadership yo kumenya uburyo uri gutwara abakozi muri ibi bihe ukabafata neza ukabitaho ukamenya no kubwira utugambo twiza tubashimisha umuntu ushobora kubutamuha amafaranga akumubwira amagambo amushimisha agaragaza ko uri umuntu mwiza wenda ikintu cyongeraho ku magambo amushimisha si ngombwa ngo umutake ariko nibura ushime bimwe mu byo yakoze kuko umukozi wawe nakora nabi uko biri kose bizakugira ingaruka cyangwa se bizagira ingaruka kuri business yawe ariko niwe appreciating bimwe mu byo umukozi yakoze abayumva bimwongera imbaraga kandi niyo ya failinga ukamukebura ugomba kubikora gutya arabyumva kuko abavuga ati boss wanjye mu busanzwe ikiza dukora arakishemera urumva rero
biribuze kugaragaza ubushobozi bwawe ufite mu kuyobora niba uri boss niba uri boss niba ufite abantu ukoresha niba ufite abantu ukoresha even iyo waba ubwawe kwiyobora ubwawe uburyo uri kwitwara muri iki kigeragezo muri iki kigeragezo nakite kigeragezo ukontrola n'umubiri wawe ubuzima bwawe bwose ukuntu uri kubutwara usanga nk'abari gutwara inda z'indaro muri iyi minsi muri iyi minsi muri covid se ngaho ubuze nagure yo raporo zisohoka so izira ko crisis ari no kuvuga ngo benshi bari gufata ubuzima bwabo kuko ntahandi ari gukora source of money niko atekereza agahita areba umuti pati mpa amafaranga so ure na mariage ziri kwiyongera muri iyi minsi nabyo harimo akantu suko benshi ari uko bari barapanze iki gihe ahubwo twibaze ngo wibone umuntu umigisubizo cyo kugukemura ibibazo turimo banzu ugerageza leadership yawe ubwawe ubyikuremo numara kubyikuramo wa munezaza akunganire rero ukura yo mu buzima bwawe biragaragaza leadership capability ufite muri wowe byo kugira ngo ube watere imbere ubigize mu ruhare yes nta kintu umuntu yagukorera cyiza kiruta icyo wakwikorera mu gihe cyawe yes ntacyo nukuvuga ngo igihe cyose ushubujwe ikintu cyose uvuga ngo nkoresheje amaboko yanjye by successful muri cyo icyo kintu kirakunezeza kandi byiteka ahantu hari kugwiramo abana bakeneye ibintu kandi ntabihari amafaranga amafaranga ibikoresho ntabihari usanga rero umwana kuko yabonye umuntu hari wabitse amafaranga aho gatonya amuhaye offer umwana nakuzuye azara yemeye kuya kwa shoka kuba yaulaye shoko atara yariye ariko twibuke ko ubuzima ni ubukontrola ibi bihe bikomeye nubasha kubyikuramo nibwo uzabyina intsinzi ntabwo wabyina intsinzi utaranyuze mu rugamba uru ni rwa rugamba ntutsindwe muri uru rugamba reka tujye kuri gatanu rero yes crisis ituma wibuka passion yawe niki kintu uryoherwa gukora niki kintu uri passionate about niki kintu ushoboye gukora ufitemo impano niki kintu uvuga ngo vision yanjye ndaca hancha paka ngeze kuri ya vision yanjye ese ni iyihe idea mfite izamfasha kugera kuri ya vision yes idea ufite izagufasha kujya kuri vision yawe uyu munsi biragoye ko muri ibi bihe ushobora kugira ubwoba bwa vision yawe bitewe n'uburyo uri kubona ibihe bimeze abantu benshi barihebye abantu benshi bari kubona naho byerekeza urabutangiye gufatishaho gatonya lockdown ariko nimba kuko ukomeye muri ibi bihe ntugomba guterwa ubwoba n'ibi biriho ubona nyine ukabona nta gisubizo nawe wabibone wabibuziriye umwanzuro formula so witerwa n'ibyo n'ubwoba n'ibi bihe harakano wenda twavugaho gatonya nothing is permanent nta kintu gihora hiteka except God and his promises usibye imana yonyine n'amasezerano yayo so nta kintu gihoraho iteka usibye imana n'amasezerano yayo ibi bizarangira ariko se bizarangira uru rugamba umeze ute uhagaze ute waratsinzwe nimba uri umukobwa ukaba uzaba bikazarangira waranduye sida cyangwa se waratwaye inda y'indara cyangwa se utarerekanye umuntu wari ukomeye muri wowe muri ibi bihe nimba uri umucuruzi bikarangira ubivuyemo ngo iyi business kandi mbere y'uko ibi biza ntiwari warahombye ariko kuko ari prize nyine ushobora guhomba ariko ntubivemo kuko uzi impamvu uhombye reka dufate urugero twagiye kuri wa mugabo John Huntsman uyu mugabo yari afite uruganda rukora ibintu bya plastic aragwa pe uruganda rurarangira bigezaho kampani n'imitungo naho yari yubatse barahajyana bankrupt banki irazira atwara byose umugabo abwira umugore ati umugore abari mu rugo umugore arambwira ati rero umugabo wanjye wowe warambwiye kwibina revision yawe nawe warambwiye kwibina ari yereko wabonye imana yakubwiye ushiramo imari ndagushyigikira none mubwo wanjye dore urahombye so what next umugabo yafashe umwanzuro wo gusubira kuri banke yes arababwira ngo abereka aho yaragereje abereka ibyo yarashoboye abereka aho yatsindiwe kugira ngo barusheho kumwizera ko bishoboka noneho ko yakora neza kurusha uko yigeze akora mbere kubw'amahirwe baramwizera yes kubw'amahirwe baramwizera aha hari isomo rikomeye wowe uzerekana iki
ibihamya nubwo wahombye nibihe bihamya uri kubaka uzerekana kuba wahomba si ikibazo kuko hari twabonye ko crise ari ikintu utabasha utateguye kandi utari kubasha gukontrola direct so izo crises zizaza zikugushe mu gihombo uhombe zizaza ubura akazi wari ufite zizaza wari umunyeshuri umara imyaka ibiri mu mwaka umwe bya usibire ninjye ubizi byihore ninjye ubizi so umara imyaka ibiri mu mwaka umwe cyangwa itatu mu mwaka umwe ni wabuze ubwenge ariko ntago kwiga biri gushoboka kubera COVID-19 ariko uri kwitegura nibihe bihamye ufite wagenda ukereka umuntu bikagaragaza ko koko ya crise nubwo yakugezeho ingaruka nti si wewe waziteye John Huntsman nicyo cyamubayeho yagereka bank nari umugabo nakoze nazamuye company nyigeza kuri uru rwego ariko ibyabaye nibi narahombye so ibi rero byabaye ntago nari mfite ubushobozi bwo kubihindura ndahomba ariko munyizeye nguyu mushinga wanjye nderekeza hanga sinzongera guhomba bank ibifite analyst ngwe bareba umugabo a background ye bamwizera mu mushinga byatumye bamwizera kandi nzizera company we ara proceedings ya nyuma yo guhabwa rero nanubira cyakora ni billionaire Billionaire. Ubwo hejuru y'umuherwe hari iki? Umuherwe? Ubwo se buriya ntago njye ntago iki kintu ni umuherwe. Umuherwe hari umugwiza atunga simbizi ubwo twaye. Yes. Urabona byatumye anakomeza kuko icyo kiza yagiye na company igakomera yaje kuyobora abambasaderi wa Amerika mu Bushinwa abambasaderi wa Amerika muri Russia ku ngoma ebyiri z'abayobozi batandukanye Obama na Trump mbega n'umuntu wo kwigirwaho wa failinze bitewe na crisis ariko agenda yerekana icyo yarabashije afite ibihamya afite ibyo bihamya rero bituma banki yongera mwizera busko tugana ku musozo ese niki wabwira abadukurikiye ndizera ko hari benshi bumvishe crisis twese turi kuyicamo uri kwicamo ndi kwicamo hari uburyo uzayitwaramo hari uburyo imitekerereze yawe yahindutse hari uburyo uri kubihagararamo ese niki wasoza ubwira abadukurikiye kuri crisis urakoze cyane reka nsoze mvuga ngo nothing is permanent except God and his promises ni nta kintu kizahoraho usibye Imana n'amasezerano yayo komera ku isezerano ry'Imana ukomere ku ntego yawe kuri vision yawe aho ushaka kwerekeza nuhura n'ibigeragezo ukore cyane ubyima agaciro nubwo bihari ubyemere ubyakire ko bihari ariko ubyima agaciro ubahiriza amategeko ya leta kugira ngo utayihura n'ikibazo mu gihugu urimo utajyana ikibazo ni mu gihugu urimo nubwo byakubangamira ariko n'igihugu ntago cyo kivuza ko abaturage bacyo bahomba ndavuga kuri aya masaha ahubwo wowe ubibonemo nka profi kuko wamaze kubyakira ubibonemo nka profi yo gukoresha aya masaha mu bikorwa byawe bizaguteza imbere ahazaza utangiye gutegura umushinga wawe utangiye gutegura ibitekerezo byawe muri 2025 uyu munsi utangiye gutegura ibitekerezo byawe n'umushinga wawe muri 2025 uyu munsi kuko ufite amasaha yawe murakoze cyane turabakunda murakoze cyane kubana natwe